Umukobwa ati: "Sinitegeka, kereka kubaza iwanyu." Yewe rero, si wowe wajyaga kubaza kwa sobukwe? Iso akiriho, niho yajyaga kuvuga ati: "Abana barakundanye," atarajyana inka. Okay. Akagenda ukabwira papa uti: "Umukobwa twakundanye." Wakagenda nawe akabona na sobukwe. Ni abasaza ubwo ngubwo. Abasaza bakaganira ati: "Ndamukwimira iki? Icyo nshaka ni inkwano." Ese wabaye muri bya bihe byo guterura? Na kera komande yabagaho ku bakennye. Washyingirwaga n'uwari ukomeye. Ibyo gihe ni cyacyo. Wari ufite uko ameze, igihe ni cyacyo nyine. Ubwo ni nyuma ya cya gihe mwe mwakuze mwumva ko noneho hariho abo babazaniraga batanaziranye. Mbere y'abo bantu ngo babajyanaga mu birago, okay. Ntibagendaga Mu ngobyi. Babahetse nyine. Babahetse. Mu ngobyi. Ndabizi, nabirebaga yose, nabirebaga. Umugabo nibwo ukimubona ntumuzi. Bataranabonana. Ntuzi uko asa.